Amasengesho y'umunsi wose, kwiyiriza, ntarya nanywa. Cyusa, hari ikintu utashobora kwiyumvishaho ku giti cyawe. Hari ikintu nicara ngatekereza, nkibaza: Camarade na Emile ni ikibanca ko nta kiguzi, ko navuga ngo ari kunkorera buri kimwe cyose kugira ngo mbishure, nta n'ikintu mfite, nta n'icyo nabona mbitura. Ni ukuri kw'Imana na bamarayika Imana azanye mu buzima bwanjye. Ariko ndamya neza yuko ibi byose biba ni ineza ya mama. Mama yari umuntu mwiza. Ikindi kandi, mama nawe yakundaga gusenga. Yeah. Aba ugomba kukubera role model, nawe uzaba umuntu mwiza nkawe, ndetse kuri na keza. Gusa rero ntabwo iyo uzanye ibintu by'amapenzi turi mu bintu by'ibibazo. Nta bibazo. Eh. Ahubwo ni umugisha. Urumva turi kwakira amakuru meza, gusa ubwo ni ibibazo. Urakuvuga ati noneho ibagi tugiye kwifatanya mu munsi wo kwiyiriza dusenga, tubone mabukwe. Nanjye biba byanyuma ukuntu nzabigenza nyine, ariko ugomba kwitwara kuriya, nta kintu ugomba guhinduraho. Kandi ibintu byose ari wowe ubitera. Mbitera ntise? Ni ukuri kw'Imana, ibintu byose bitubaho hano ni wowe ubitera, nubwo bwose njye mba ndi kukuvugira nkavuga ngo Rugema ibiki n'ibiki, ibiki n'ibiki, kumbi wowe ni wowe gatera. Aho chérie, umaze kubona, umaze kuba niwe usigaye unshinja ibyaha aha ngaha. Uribuka ukuntu hakurya, wibuka ukuntu akuzanye hano mu rugo byagucanze? Tanzana se, sindi umugore wawe? Noneho usigaye unshinja ibyaha, eh? Nakuse Rugema, mbabarira umbwire nk'ikintu kimwe cyonyine mfitiye amatsiko, sibyo? Iki se? Ikintu kimwe mfitiye amatsiko, nk'umunsi umugore wawe yamenye yuko mama Yiribagiza ariho, sibyo, uzamusobanurira? Ibyo se kandi ubizanye uti? Nyemba ndi kukubwira amakosa yawe. Reka wowe umeze nk'umuntu uri kundyarya, uzi unyikoreshwaho ibiki n'ibiki. Ngewe namaze no kukurambirwa, namaze kurambirwa ibintu ukora. Ibiki se? Uri indyarya. Gute se? Wowe uri indyarya, kuza unyikoreshwaho ibiki n'ibiki. Namaze kukumenya. Oh chérie, ndagukunda bien, nawe uryarya urimo, sibyo? Jya ubyemera. Ngaho mbwira ibyo nari ndi kukubaza. Umunsi umugore wawe yamenye yuko Wajya mama umbabarira. Yiribagiza Ibyo ariho. bintu hari igihe mbyuka nifite agatima keza, nshaka ko twenjoyinga, nshaka ko Wenjoyingana nande? Njye nawe tumeze neza, ariko Ariko uwapfuye yarihuse. Gute? Mbese Ruge, Karame. ni ibiki bisigaye bikunyongoza ubundi? Eh? Ni ibiki bisigaye Ese bikunyongoza? reba, wasigaye usa neza. Kuva ugeze aha ngaha, iminsi wamaze n'amezi wiyitayeho rwose. Nsigaye numva ngukeneye kenshi gashoboka. Uzabwira iki nyine umugore wawe? Ibiki? Mvanaho uburyarya. Ariko reka nkubwire Ruge, njye ndi kuvuga ndi sérieuse, wowe ugahita utangirira kuzanamo ibintu by'imitoma, imitoma, imitoma. Iyo mitoma uri kuntera ni iy'iki? Ariko barakuntumye. Nakubwiye ngo hari igihe mbyuka nifite akanyamuneza, nshaka ko tuganira nk'umugore wanjye, ariko warangiza reba nk'ibyo bintu bya mama Isimbi uzana ahangaha, eh? Njye ndimo ndakubaza, uzamusobanurira icyo umunsi amenye ko Usobanura ibiki? Ariko hari umuntu ariho kandi wowe ubizi? Njye nta muntu ngomba ibisobanuro, eh? Ibintu bya mama Iribagiza ni ibiki, ko ntabyo nzi igihe? Ibintu bya mama Iribagiza uba urimo kuzana ahangaha. Mana yanjye Rugema, Mana yanjye we, Ruge, ugiye kuzatuma nsara. None se Ugiye kuzatuma nsara ibyo nyine. bintu bivanayo ubundi? Ibintu bya mama Iribagiza Njyewe ndabizi Ujya kubera neza, ba namaze Fabiola nawe kumva ko cyane. ahari. Bakunzi ba filime za Musase, ibintu biraza kuba byagenda gute ko mama Kanyana amaze kuba yamenya ukuri ko nawe mama Iribagiza akiriho? Serugema we araza kuba yabyakira gute? Byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe, bigiye kuba byaranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, jyawe hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi z'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Kandi nimba ukiri kubona n'iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho, yuko ni byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe bigiye kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Episode igiye kuba yakurikiraho ni ibintu byiza cyane, ni ibintu byinshi cyane bikomeje kugenda bishimisha abantu babasha kuba badukurikira kuri ino nshuro, aho Rukema bamaze kuba bamubwira ko bamaze kuba bamenya ko uriya mugore mama Iribagiza akiriho, kandi yamaze kuba yamenyekana n'ahantu ari. Uri kumva ko ari amakuru meza mama Kanyana agiye kuba yahereza Rukema ataraze. Ntabwo Rugema yari azi ko Kamarade na Emile babashije kuba bamenya ko mama Iriba. Iribagiza aba hariya mwa kiriya cyaro? Ese Rugema murabona araza kuba yabyakira gute? Ni byinshi cyane rero tugiye kuba twagenda turebera akantu kamwe ku kandi. Abantu turi kumwe gatanu gatanu, mujya hasi muri comment mubashe kuba mwagenda munatangamo ibitekerezo byanyu kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bigiye bimeze neza, yuko ni byinshi cyane bikomeje kugenda biranga ino filime, aho twamaze kubona ko uriya mwana Fiston nawe yamaze kuba yazana amakuru hano kwa Rugema ko Iribagiza yamaze kuba yabona ifoto y'umubyeyi we. Se we biraza kuba byamugendekera gute ukurikije uburyo filime z'umusaraba iri kugenda imera muri ino minsi? Ese murabona ari ibintu byiza cyane biri kugenda bizamo cyangwa ni ibintu bibi? Byose rero mugende mubitubwira, kubera ko ni ibintu byiza cyane twebwe turi kugenda tubasha kuba twabagezaho, kubera ko uyu mwana Fiston atangiye kuba yahemuka noneho kurushaho. Mwari murabizi ko yari amaze iminsi adakina hano muri ino filime z'umusaraba. Abantu rero batangiye kuba bari batangira kuba bakishimira uno mwana w'umuhungu Fiston ko yagarutse. Mujye hasi muri comment mubashe kugenda mutangamo ibitekerezo byanyu by'uburyo mwamubonyemo muri ino minsi, kubera ko yagarutse yahinduye imico, yagarutse noneho ari undi muntu, yagarutse noneho arushijeho kuba yakora ubugambanyi bukomeye cyane. Se wamugira iyihe nama ari wowe? Kubera ko tumaze kubona ko yamaze kuba yamenya ko mama Iribagiza yamaze kuba yamenyekana ahantu atuye mu cyaro. Se Fiston azungukira hehe, cyangwa bizamufasha iki kugumya kugambanira uriya muryango wamwitayeho kera kuva akiri umwana kugeza na n'ubu, wamufataga nk'umwana mu rugo, ariko akomeje kugenda awugambanira? Se mubona ibyo bizaherera hehe? Mujye rero aho hasi muri comment mubashe kuba mwatubwira. Nyiranambara ndetse na Fabiola nta kintu kizima cyabasha kuba cyabakomokaho, kubera ko Fabiola yari yaravuye muri bino bintu, yari ashaka kuba yava mwa bino bintu bya Rugema ndetse na Nyiranambara, ariko mwamaze kubona ko Cyuse yatumye yongera gutara umujinya ukomeye cyane, kubera ko mwamaze kubona ko Fabiola ariwe muntu wagiriye imura mwana w'umukobwa Iribagiza, akabasha kuba yamutorokesha, ndetse n'uyu mugore Nyiranambara, kubera ko twamaze kuba twabibona. Ariko mwamaze kubona ko Cyuse yamushimuse akamushyira hariya mu rugo, uyu mwana w'umukobwa Fabiola agahita atangira kuba yagarukana umujinya ukabije, atangira kuba yagaruka afite amakana menshi. Se mubona ibyo bizaherera hehe ukurikije uburyo ugenda ubonamo filimi za Musaraba ndetse n'uyu mugore Nyiranambara bafatanya ubugambanyi bukomeye cyane, kubera ko twamaze kubona ko Nyiranambara ndetse n'uyu mukobwa Fabiola bafatanyemo, babasha kuba bapanga imipango itari myiza, kandi bamaze kuba bamenya ko Rugema hari amabanga yabahishe, amabanga akomeye cyane, kubera ko yari yarabahishe ko mama Iribagiza akiriho. None bamaze kuba babivumbura, kubera ko Fiston amaze kuba yabazanira amakuru, kandi mumaze kubona ko Fabiola avuze ati: "Rugema ntabwo yabasha kuba yabika umuntu kuriya atari umugore we, noneho icyongeyeho ari n'umugore." Uri kumva ko Nyiranambara amaze kuba yamenya andi makuru mashya, kubera ko dukurikije ubusesenguzi Fabiola abashije kuba yakora, ni ubusesenguzi bukomeye cyane, kubera ko twamaze kubona ko uriya mugore mama Iribagiza ni umugore wa Rugema wa gatatu uri mu cyaro, ndetse bafitanye n'umwana. Ese mubona ibintu biraza kuba byaherera hehe? Rero abantu tugiranye kuri uno munota, mujya hasi muri comment mushiremo ibitekerezo byanyu by'uburyo muri kugenda mubonamo filimi za Musaraba. Niba nta n'ibitekerezo mufite, mushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko twari turi kumwe n'abantu gatanu ku kandi. Kandi nimba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, uri kandi wo kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane turi kugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda biranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Ni ibintu byinshi cyane biba bikomeje kugenda bishimisha abantu babasha kuba bagenda badukurikira umunsi ku munsi. Dukurikije ibintu tugenda tubonamo, biba ari ibintu byiza cyane kandi biba bikomeje kuba byanezeza abantu benshi. Kandi mwamaze kubona ko uriya muzamu wo kwa Rugema nawe yamaze kuba yacisha makeya, kubera ko uriya mwana w'umuhungu Fiston yarazanye amakuru hano kwa Nyiranambara, ndetse yarayazaniye Fabiola. Mwamaze kubona ko zamu noneho yemeye kuba yaca bugufi kugira ngo abashe kuba yatambutsa uriya mwana w'umuhungu ubasha kuba yaneka amakuru yose abera hariya mwa rugo kwa Cyusa ndetse n'ababyeyi be bose, yose yose abasha kuba yayazanira Fabiola ndetse n'uyu mugore Nyiranambara. Kandi twamaze kuba twabona ko hano mwa runo rugo kwa Nyiranambara ndetse n'uriya mukozi wabo ashaka kuba yahinduka, ashaka kuba yatangira kuba yafatanya. N'uriya muryango wo kwa Bacyusa nawe akajya abasha kuba yawushyira amakuru, kubera ko twabonye ko Nyiranambara ndetse n'uyu mugore Fabiola babasha kuba bamwizera, babasha kuba bakizera uriya mukozi, kubera ko twamaze kubona ko abantu twari tumaze iminsi turebana episode, mwari mwaramaze kubona ko uriya mukozi hano kwa Rukema ariwe mugome wa mbere wari ufatanyije na Nyiranambara ndetse na Fabiola na Rukema. Ariko kuri ino nshuro yemeye kuba yahinduka, ajya kuba yafatanya no kwa Iribagiza. Uri kumva ko rero filime yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, igiye kuba yazamo ibindi bintu byinshi cyane tutari twiteze ko turaza kugenda tubonamo, yuko ni ibintu byiza cyane bikomeje kugenda binaranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twakirana hano tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho kugira ngo dukomeze kugenda dukomeza kubana ibintu bimeze neza, yuko biba ari byinshi cyane tuba turi kugenda turebera hamwe, biba bikomeje kugenda binezeza abantu benshi babasha kuba bagenda badukurikira umunsi ku munsi. Se wowe ubona biraza kuba byagana hihe? Abantu turi kumwe gatanu ko kandi rero mubashe kuba mwabivuga, yuko tuba turi kumwe n'abantu babasha kugenda badukurikira umunsi ku munsi, kubera ko tubasha kuba twagenda tubagezaho buri update yose ibasha kuba yaza hano muri filime Inzira y'Umusaraba, kubera ko twamaze kubona ko hari abantu benshi mubasha kuba mwabidukundira, kandi hari n'abantu benshi bamaze kuba bagenda batwitira, ugasanga barimo barababwira ibintu barimo bababeshya. Ariko iyi niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yabagezaho amakuru yose aza muri filime Inzira y'Umusaraba. Buri update yose ni hano uzajya ubasha kuba wayisanga. Rero utanga ibitekerezo byawe by'ibintu wifuza ko byazaza muri filime Inzira y'Umusaraba, cyangwa ibyo wifuza ko byahindurwa, kugira ngo tuzajye dukomeza kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko ntabwo twifuza ko mwakicwa n'irungu. Nimba uri umukunzi w'Inzira y'Umusaraba, tuba tubafitiye amahirwe menshi cyane yo kuba twabagezaho filimi, kandi biturutse ku bitekerezo byanyu mugenda mutanga. Nimba utabashije kuba wanyurwa n'ibintu wabashe kuba wabonamo, ujye ubasha kuba wagenda ubitubwira, n'ubundi bari nta kibazo, tubasha kuba twabisoma ibitekerezo byanyu. Urumva ko ari ibintu byiza cyane filimi yacu iri kugenda ibasha kuba yagenda iganaho, kubera ko iyi filimi itangiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Kandi mwamaze kuba mwabona ko Rukema we ibye bigiye kuba byarangira. Rukema ntabwo akiri kubarizwa mu bantu, kubera ko Rukema ibyo yakoze bigiye kuba byamugaruka, kubera ko Rukema yakoze ibintu bitari byiza cyane byo kuba yakica umubyeyi wa Iribagiza, agahita afata mama Iribagiza agahita amugira umugore wa gatatu. Uri kumva ko rero Nyiranambara ndetse na Fabiola bamaze kuba bamenya ukuri. Uri kumva ko ibye bigiye kuba byarangira, kandi twamaze kubona ko Nyiranambara nta muwagira ndetse n'uriya mukobwa Fabiola bamaze kuba bafatanyamo, kubera ko twamaze kubona ko mama Iribagiza akiriho, kandi na Nyiranambara ndetse na Fabiola bakaba bamaze kuba babimenya. Uriya mukozi rero wo kwa Cyusa Fito, mukaba mubonye ko yarazanye amakuru ashyushye atariho ivumbi, akabasha kuba yayageza kuri uno mugore Nyiranambara ndetse na Fabiola. Rero Fabiola ntabwo ari ibintu byigeze bimushimisha cyane, kubera ko Fabiola yari amaze kuba yahinduka. Nubwo Cyusa yamuteye umujinya ukomeye cyane, ariko yari ageze ahantu ho kuba yatangira kwitekerezaho. Ariko yongeye kubona ko yatangiye kuba yavuga ati: "Noneho ngiye kuba nakora ibintu bihambaye cyane, ibintu Rukema ndetse n'uriya mugore mama Iribagiza baduhishe bigiye kuba byagaragara, kubera ko Rukema agiye kuba yavumburwa." Uri kumva ko imipangu ya Rukema yose igiye kuba yavamo isosi, igiye kuba yagwamo inshishi. Uri kumva ko ibyo byose bigiye kuba byajya ku karubanda. Uri kumva ko ari ibintu byiza cyane ku bakunzi ba filimi za Umusaraba babashe kuba bagenda bakurikira ino filimi, kubera ko Rukema ibyo bigiye kuba byarangira. Ese wowe urabona ibintu biraza kuba byagenda ute ukurikije uburyo wagiye ubonamo filimi za Umusaraba? Kubera ko ni ibintu byiza kandi byinshi cyane biba bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filimi, kandi biba bikomeje kugenda binezeza abantu benshi babasha kuba bagenda badukurikira umunsi ku munsi, yuko twamaze kubona ko Rukema we ibye bigiye kuba byarangira. Rukema nta bwisobanuro agifite, yuko twatangiye kubona ko n'abakozi ngo bashaka kuba. kuba bamushimisha? Ese bashaka kuba bakora iki ko bari abakozi twamaze kubona ko ari abicanyi, kandi Rugema icyabasha kuba cyamushimisha ari uko bakica umuntu? Ese baba bafashe uriya mwana wa Kamarade, yuko twamaze kubona ko Kamarade afite umwana kandi afite n'umugore, kandi bahangayikishijwe na Rugema ndetse n'aba bakozi be, kubera ko bashaka kuba babica kugira ngo babashe kuba barimbura Kamarade ndetse na Emile. Bashaka kuba bahera ku bana, kubera ko Rugema ibyewe ntago ari ibintu byiza cyane, kubera ko Rugema yamaze kuba yahemuka kera, kuva kera yahozaga yisiga amaraso. Uri kumva ko rero filime yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, igiye kuba yazamo ibindi bintu tutari twiteze kugenda tubonamo, kubera ko ari ibintu byiza kandi byinshi cyane biba bikomeje kugenda biranga ino filimi. Rero nimba tubashije kuba twagenda kuri uno munota tukiri kumwe, jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo ino filimi, yuko ni ibintu byiza kandi byinshi cyane tuba turi kugenda tukugezaho akantu kamwe ku kandi biba bikomeje kugenda biranga ino filimi. Ese wowe wagiye ubonamo iki? Se ni irihe somo yaba igusigiye kugera kuri uno munota? Kubera ko biba ari ibintu byiza cyane biba bikomeje kugenda bigaragaramo, kandi ni amasomo menshi yagiye atambukamo ukurikije abakinnyi bagiye bayikinamo n'ibintu byagiye bitambukamo. Waba wakuyemo irihe somo? Uri kumva ko rero ibintu bigiye kuba byagana ahandi hantu haryoshye cyane, hagiye kuba hazamo ibindi bintu byiza cyane kuba Rugema ibyo bigiye kuba byamurangiriraho. Rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uno munota, ukaba wishimiye ko Rugema agiye kuba yarangira ibyo bigiye kuba byamurangira, kubera ko ibikorwa bibi yagiye akora bitangiye kuba byamugaruka, jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe, uburyo ubona Rugema igihano ubona kimukwiye, kubera ko guhemuka ntago ari ibintu byiza cyane, kubera ko yahemukiye uriya mwana w'umukobwa Iribagiza ndetse n'umuryango we kugeza akuze, na n'ubu Iribagiza aracyibuka ibintu Rugema yagiye amukorera bitari byiza cyane. Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu heza cyane, hatangiye kuba hagenda haryohera abantu babasha kugenda badukurikira umunsi ku munsi, yuko iyi filimi itangiye kuba yazamo ibintu tutari twiteze ko turagenda tubonamo. Kuba Rugema ibyo bigiye kuba byarangira, uri kumva ko ari ibyishimo gusa. Se Cyusa we n'uriya mukobwa Iribagiza we bizaherera he? Kubera ko twamaze kubona ko Iribagiza yamaze kuba yabona ifoto ya mama we, Emile na Kamarade babashije kuba bayimuzanira. Ese Iribagiza araza kuba yabyitwaramo ute, ko mwamaze kuba mwagenda mubona ko Cyusa yari arimo amugira inama? Ni inama rero ikomeye cyane y'uburyo agomba kuba yakitwara, kubera ko Cyusa yari atangiye kuba yahinduka. Cyusa yuko twamaze kubona ko yari yashimuse uriya mwana w'umukobwa Fabiola, akabasha kugenda amushyira hariya mu nzu iwabo. Mwamaze kubona ko rero Fabiola yahavuye afite umujinya mwinshi cyane, avuga ati bose nzabica, yaba ari Cyusa nta n'umwe nzigera ngirira impuhwe, kubera ikosa Cyusa ritoya yari akoze. Yuko twamaze kubona ko Fabiola ariwe wabashije kuba yarokora n'uriya mwana w'umukobwa Iribagiza ndetse na Nyiranambara, kubera ko Rugema yari ashaka kuba yamwica, Rugema yari ashaka kuba yamukubita kugeza apfuye. Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yazamo ibindi bintu byiza cyane, kandi biba bikomeje kugenda binezeza abantu benshi cyane bagenda babasha kuba bagenda badukurikira umunsi ku munsi. Rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo iyi filimi, kubera ko biba ari ibintu byiza biba bikomeje kugenda biranga, kandi biba bikomeje kugenda binezeza abantu benshi bagenda badukurikira umunsi ku munsi. Yuko twamaze kuba twabona ko Fabiola ndetse na Nyiranambara hari imipangu barimo barapanga, kubera ko Fabiola ndetse n'uriya mugore Nyiranambara bamaze kuba bamenya ukuri ko Rugema hari amabanga menshi yabahishe, yari yarabahishe ko mama Iribagiza akiriho, kandi twamaze kubona ko Fabiola yamaze kuba yabivumbura, akavuga ati njyewe ntabwo Rugema nakemera ibintu arimo ambwira, kubera ko Rugema ibintu byose yaduhishe ntabwo kuri ino nshuro turabasha kuba twamubabarira, kubera ko Rugema yahishe ko uriya mugore mama Iribagiza akiriho, kandi yabishe umuryango we, none bibashije kuba byamenyekana. None mama Kanyana yatanze Nyiranambara ndetse na Fabiola kuba bamenya ko. Mama Iribagiza akiriho, kandi mama Kanyana twamaze kuba twabona ko afite amakuru yose, ari byo yari agiye kuba yagezaho Rugema. Uri kumva ko rero mama Kanyana yari agiye kuba yakora igikorwa gikomeye cyane cyo kuba yaburira Rugema ko ibyo bigiye kuba byamurangiraho, kubera ko Rugema nta kintu kizima ajya abasha kuba yakora, yuko n'umuryango we watangiye kuba yamuvumbura, kubera ko Nyiranambara ndetse na Fabera bamaze kuba bamenya amakuru mashya yuko uriya mugore mama Kanyana we yari amaze kuba yabibwirwa no kwa Cyusa, kubera ko uriya mugore mama Kanyana niwe umuntu ubasha kuba yakumvikana na Iribagiza ndetse n'abandi bo muri uriya muryango wo kwa Cyusa, kubera ko uyu mugore yemera kuba yaca bugufi, akabasha kuba yavugisha ukuri, akabasha kuba yagenda areba igihande kiba gikwiriye kuba cyakigendwaho, kubera ko uru ruhande rwa Rugema ndetse na Nyiranambara ikipe yabo itangiye kugenda itsindwa. Uri kumva ko rero ibibazo bigiye kuba byatangira kuba byabagwira Nyiranambara ndetse na Fabiola na Rugema, ibyabo ntabwo bigiye kuba byakora. Ese baraza kuba bakora iki ngo babashe kuba barwanya Kamarade ndetse na Emile, kugira ngo ntihagire ikindi kintu bazongera kuba bakora, kubera ko aribo babasha kuba barwanira Iribagiza, kugira ngo Iribagiza abashe kuba yamenya ukuri. Mwamaze kuba mwabibona neza ko ari Kamarade na Emile babigizemo uruhare rukomeye cyane. Rero nimba tubashije kuba twagirana kuri uno munota tukiri kumwe, hakaba hari igitekerezo ushaka kuba watanga, jya hasi muri comment ubashe kuba waduha icyo gitekerezo cyawe, kandi nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza. Kandi nimba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, uri kandi kugira ngo tuzajye tukigenda tubana ibintu ari ibintu byiza cyane, yuko ni byinshi cyane tuba twaciye tugenda turebera hamwe biba byakomeje kugenda biranga ino filime yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko biba ari ibintu bishimishije, biba ari ibintu bibasha kuba byagenda binezeza abantu babashe kugenda badukurikira. Uri kumva ko ibitekerezo byanyu biba ari ingenzi. Se mubona ibintu biraza kuba byaherera hehe? Wowe ukurikije uburyo wabonye uriya mwana w'umuhungu Fiston ndetse n'abandi bantu babashe kuba bagenda bakina hano muri ino filime, ese yaba yagusigiye irihe somo? Kubera ko habasha kuba hatambukamo amasomo menshi kandi agenda afasha abantu, yuko dukurikije uburyo iyi filime yari imeze, aho Rugema yongeye kuba yatangira kuba yatereta uyu mugore mama Kanyana. Mwamaze kubona ko Rugema yari atangiye kuba yakongera gushuka uyu mugore mama Kanyana kugira ngo abashe kuba yagwa muri uriya mutego wa Nyiranambara ndetse na Rugema na Fabiola, yuko twamaze kubona ko muri episode yashize uyu mugore mama Kanyana yari agiye kuba yagira ukuntu yigenza na Rugema. Rugema amujyana mu cyumba cye, mwabonye ko hahise haturuka inyuma y'amarido. Mwamaze kubona ko Fabiola ndetse na Nyiranambara ari agatego bari babateze. Se kandi mumaze kuba mwabona ko Rugema atangiye kuba yakongera agatereta uyu mugore kugira ngo bongere kuba bajya, ese biraza kuba byagenda gute? Rero ni byinshi cyane biba bikomeje kuba byagenda biranga ino filime, ariko ni n'amasomo ibasha kugenda itambuka, ibasha kuba yagenda ibagezaho. Uri kumva ko rero filime yacu itangiye kuba yagenda iryoha. Rero nimba tubashije kuba twagenda kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo tuzajye dukomeza kugenda tubana ibintu bimeze neza.